الحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة في دين الله بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله منا وإياكم من النار أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة الكرام وفريق الإسلام نواصل درسنا مستعيذين بالله مستعينين به متبرئين من كل حول وقوة إلا به دكم جسمر جاشو مرفقه الأسرة ومسومت قوات جيو إسلام يكي جي شبان هو أبرجو وقوانا وفق الشرعي مشين جيكم رمو بدين إسلام كوريوكو إنغني شمربي زيز ربسينيوكا ليلا ونهارا جرنا منوا ركو جاكم وكمفا مرغور بارونا كربو أسينيو تي رونا كان هاتي بلا نمو غريوي muhashira akandi kanya gato ukumva ngo narunaka nawe birarangiye fa hadha ibi byose biri kuba islam burya kenshi biri guterwa no kudasobanukirwa idini w'islam ndetse no kutagendera ku murongo Allah subhanahu wa ta'ala dushiriyeho kugira ngo ikitwa kubana hagati y'umugabo n'umugore kibashe kugenda neza w'islam kuko idini w'islam nta kintu kimwe yasize uretse ko gitanze ubusobanuro qala abu dharri al-ghifari radiyallahu ta'ala anhu ومصحبة أبو ذر الله أميشي مري يا رب زنغو توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا طائر يقلب جناحيه في السماء إلا وقد ذكر لنا فيه علما وبرج رسول يبفين هاتي نسيزي يهو نينيو نئتام بمتيرير وبرج إرامبورا مبابا يايو يكون جريكا يكونجا وبرج رسول يبفين دوها علم ومن يكون جريكا نينيو نيو إسلام فكذلك أيضا ننوكم رسول صلى الله عليه وسلم أتيجز أسيغا إكيتكوا يعني أرشاكو يقرقج إكاتم بانهبابانا نيزا الإسلام كان لي بكيشي مرغوان الله سبحانه وتعالى فما علينا إلا أن نتبع هديه كنا كينو دو سابقا أرسل كوريكرو مرونغو رسول صلى الله عليه وسلم يدسيجي تكيرينا كيزاني ربزاكو لمن ربما تجندو كوبيراكو وزونغو نمين نبزو نبزو bikaza bije gusenya ingo z'abemera abana b'Islam awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim Allah muri Qur'an yaratubwiye ngo awalam yakfihim ubu koko ntabwo dutoshejwe ntabwo duhagijwe n'iki gitabo Allah atumanuriye cyo Qur'an awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim ubu koko abantu barinda bajya gukopera imico ahandi iyi Qur'an twakumanuriye wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam bakaba bayisomerwa bemera mana ntabwo ibahagije yuko baboneramo ibisubizo by'ibibazo byabo bya buri munsi igisubizo ni yego wallah Qur'an iraduhagije kuri ba bandi liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid kuri ba bandi koko bafite imitima itekereza ubutekereza kuzima ndetse banashaka ineza ya Allah subhanahu wa ta'ala burya Qur'an iraduhagije ibisubizo byose by'ibyo twibaza n'ibitwugarije mu buzima burya Qur'ani nta kintu na kimwe uretse ko kirimo Abayisilamu yakigaragaje fama alayna illa ittiba' tukana kindi Abayisilamu uretse gukurikira gusa tay wal yawm insha Allah yumus bi idhnillahi tabaraka wa ta'ala tujye kurebera hamwe al mas'alatani al muhimmatani mas'ala ebyiri zikomeye cyane Abayisilamu rimwe na rimwe mu minsi kubwazo ingo ziri gusenyuka mas'ala ya kabiri turavuga ni mas'ala sha'nuha 'azima uburemere bwa burakomeye cyane w'Islamu lianna sami'na ba'd ad-du'a twumvishije bamwe mu bavuga butumwa bayirwanya bakizanira ibindi byabo wasa naruddu 'alayhim insha Allah mukana turaza kubasubiza ku byo bavuga bighayri 'ilmin kafi badafitiwe mu buhagije bigaba inanda ryo gusenyuka kw'ingo nyinshi bifatawaho kubera izo fatuwa zabo birwa bari gutanga wal iyadu billah
المسألة الأولى مسألة نمبر 3 فوقها من فقه حسن عشرة البيوت بالنسبة للمرأة نانوني أمدامو إتشينو أغمى كوران واناتو كجيران غروغو وكميزة كجيران نزل الإسلام طبعا إتشي تشيرو تريمون إتشي تشيرو تشيريب أمدام مبجو أمدام نانان أغمى كيتكو أراريكاهو كجيران غروغو وكميزة كجيران نزل الإسلام أن تتلطف في مخاطبة زوجها أن تتلطف في مخاطبة زوجها buryo umudamu agomba kwitoza kumenya uburyo avugisha umugabo we igihe bari kuvugana abayisilamu wa antu khatibahu bil alqabil muhabbaba ila qalbihi umugore akitoza kuzajya abwira amagambo ndetse no kumuhamagara akazina gakunditse imbere y'abayisilamu buryo umugore abagomba kwitoza kuzajya igihe cyose ari kuvugana n'umugabo kumuvugisha amagambo ariko arimo kwiyoroshya abayisilamu akoroha igihe ari kuvugana n'umugabo barakallahu fikum wakadhalika ayda nanone umudamu birakwiye antu khatibahu yukujya hamagaye umugabo agomba kumuhamagara bil alqabil muhabbati ila qalbihi kwitoza gushaka utugambo twiza n'utuzina twiza azajya hamagaramo umugabo we kugira ngo umugabo bimwongere urukundo ku mudamu we w'Islam umugore iyo ngiye agomba kubyitoza قالت أم الدرداء أم الدرداء رضي الله تعالى عنها وأرضاها الله أميشي مري يا رب زينغو حدثني سيدي أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول أم تكواري واني أم تكواري سيدي أم تكواري ويوم دامو أم الدرداء منبقونا فزيب الإسلام حدثني سيدي umutware wanje yaranganirije umuntu umwe amwira yuko annahu sami'a rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqul ngo yumvishe intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam igira iti man da'a li akhihi bi dhahri al-ghayb ngo umuntu uzasomera idua mugenzi we atabizi wamenya makuru yuko mugenzi wawe arwaye n'urugero cyangwa se wamenya makuru yuko mugenzi wawe hari ikibazo afite warangiza ukamusomera idua fi dhahri al-ghayb yani atawizi qala al-malaku al-muwakkalu bihi ngo umu malaika Allah ashinze uwo murimo ahita avuga ngo amin yego bibe gutyo walaka bimithli nawe Allah aguhe ibisa nk'idusabiye mugenzi wawe iyi hadith umudarda ari kuyitubwira ngo yembiwe nande n'umugabo sayyidi yani umutware yaragambiriye kuvuga hangaha muri hadith ni zawjuha numugabo yaragambiriye kuvuga abayisilamu numugabo ashahidu min hadha icyo dushatse kwerekana muri hadith abayisilamu nuko umudarda ibi ngibi yarabizi ntabwo yahamagara umugabo we ngo ya abadarda yewe abudarda cyangwa se ngo amuhamagare mu izina rye ryatuye muri hadith yavuze ngo iki حدثني سيدي ngo umutware wanje boss urugo ubwo ni umugabo sibyo bislam akana kazina yashatse keza madha akavuga no muri hadith kugira ngo twigishe anigisha abandi badamu yuko ibintu biri mu bizana urukundo mu rugo bislam umugore yagiye guhamagara umugabo we ni byiza gushaka kazina al muhabbaba ila qalbihi gakunditse ku mugabo sheri my love my sweetheart nandi mazina yandi kera basaza bavuga ngo iki ngi beauté sibyo islam ni mu gifaransa ngi beauté ni nani bindi amazina ni menshi ala kulli hal ibi nta gisebo kirimo islam ukanabivuga n'imbere y'abashitsi kwa muhamagara mu kazina keza my wife siko babyita ibyo n'abasohaba kazi iyi tekinike bari bayizi islam ariko umugore guhamagara umugabo we ngumva Patrick we astaghfirullah alazim sawa niko yitwa sawa ariko shaka kazina keza uzaje uvuga umugabo yishime anezerwe amwenyamwenye wa islam wa qalat imra'atu sa'id ibn al-musayyib at-tabi'i al-jalil nanone dalil ya kabiri wa islam umudamu umumenye ukomeye cyane bita sa'id ibn al-musayyib cyangwa ushaka wa sa'id ibn al-musayyib umudamu uyu musayyib uyu sa'id ibn al-musayyib نيو أفضل التابعين نيو متابعي من إذا كرنز باني بوس علما
wa amala haba mu bumenyi no mu gushira mu bikorwa idini ya Allah subhanahu wa ta'ala bamitaga Sa'id ibn Musayyib yaravuze khalati imra'atuhu umudamu we yaravuze ngo ma kunna nukallimu azwajana illa kama tukallimuna umara'akum Allahu akbar uyu mudamu yaravuze ngo ngo twe kugihe cyacu cy'abatabi'in abatabi'ina ni babandi babanye n'abasahaba iyo bavuze ngo uyu ni umutabi'i ntabwo biba bisobanuye ngo ni umusahaba oya ahubwo yabanye n'abasahaba birimo imana muhammad sallallahu alayhi wa sallam yani ntabwo barigeze ahura nande na rasulullah sallallahu alayhi wa sallam uyu mudamu yaravuze ma kunna nukallimu azwajana ngo ntabwo twe kugihe cyacu cy'abatabi'in ngo ntabwo twajyaga duhamagara cyangwa se iyo twashakaga kuvugana n'abagabo bacu ngo ntabwo twabavugishaga uretse ko twabavugishaga mu magambo meza ngo kama tukallimuna umara'akum ngo nkuko iyo iri imbere y'umuyobozi kumwe uba witwararitse umuvugisha mu bwitonzi nta n'ubwibone ngo niko twavugishaga abagabo bacu Allahu akbar uyu mudamu avuze ngo iki ma kunna nukallimu azwajana illa kama tukallimuna umara'akum ngo twebwe kugiye cyacu cy'abatabi'in twebwe badamu ngabagabo bacu twabavugishaga ubwitonzi n'amagambo yoroheje no kwicisha bugufi nkuko mwebwe iyo muri imbere y'abayobozi muba mwitwararitse iyo umuntu ari imbere y'umuyobozi w'Isilamu aritwararika akavuga amagambo abarika yiyoroheje si n'abayisilamu nkuko niko abadamu b'abatabi'ina bari bameze imbere y'abagabo babo iyi ni dalili ikwerekana icyo Isilamu iri kwerekana yuko uburyo umudamu yani uyu muco agomba kuyitoza akamenya ni gute mvugana n'umugabo wanjye kuko hari abadamu w'Isilamu ntabwo ari bose ariko hari abadamu iki kintu batakizi w'Isilamu atazi uburyo igihe ari kuvugana n'umugabo agomba kwitwara agashaka kumuvugisha nkaho ari umuntu wavuye mu muhanda usanga hari n'uwo bigeze kumbwira ngo abwire umugabo we mva kigoryi bimbwira hano ngo bari gukina muri blanc bulanga zirimo kwita umugabo ngo ni kigoryi ngo ni pumbafu izo ni bulanga w'Isilamu n'imbere y'abantu koko fa ala kulli hal umugore agomba kumenya kurinda ururimi rwe igihe ari imbere y'umugabo akavuga amagambo yani arimo ukwiyoroshya no koroha ndetse agashaka n'amazina meza yazajya ahamagaramo umugabo we aya mazina ashimisha umugabo ku buryo igihe umugabo arihamagawe yumva anezerewe anakunze umugore we kubwo iryo zina muhamagaye si byo Abayisilamu ibi ngibi nabyo biri mu byongera urukundo mu rugo hagati y'abashakanye المساله الثانيه والاخيره مساله كبيره تجي كبغر لنا يعني ما باذن الله تبارك وتعالى ومن مسائل عشره البيوت التي كثر الكلام فيها نمهم مساله ابان مغبكم مو بينو بتوما نانون اورغو ركومزا غتيركان ركنا جندنا اذا الاسلام حريمو اي مساله نموغوسي ابانو بنشي بجندا بيفوغا اوكينشي وبعض الدعاه نمان بيفوغا بتوما bakagenda bayishingiraho batanga fatwa al-munharifa fatwa zicuramye ariko tujye kuyisobanura biidhnillahi tabaraka wa ta'ala ni mas'ala yitwa mas'alatu khidmati al-mar'ati zawjaha umugore gukorera akazi ko mu rugo umugabo guteka kumumesera na'am kumutekera ndetse no kumwitaho mu buryo bwo mu rugo w'Islam uzumva hari benshi mu duhati هل ونوفيشيجي وهو جاهد أتسرانك لا علاقة له بالعلم لا من قريب ولا من بعيد هل ونيزكم ومن سيشيزي ودفتها هوريا نمومن لا من قريب ولا من بعيد والله نمون هو سزاكم إذا كموكو لكرا سيضل أزايبا والعياذ بالله هل ونرسكم فريكم وانغو سيتيكم ومغرب تيكر ومغرب مرغو نكم ومسيرا نبي نكيب دكيدو بشينيه مريا مريم ومدام وسانزو akora mu rugo kugira ngo umugabo yani abashe kumererwa neza no koroherwa hari wanarutse kumva ngo ntabwo ngari itegeko ngo umugore ashaka yateka yashakaga kumesera si itegeko mu dini y'Uwisilamu ayo al ikhwa bafana w'Isilamu awalan mbere na mbere ikintu mugomba kumenya laysa kullu khilaf mu'tabar burya buruka bamenye batavuze ikintu ho rumwe siko bisobanuye ko buri muyisilamu afite uburenganzira bwo guhitamo imvugo ashaka igendanye n'amarangamutima ye iyo abamenyi batavuzeho ikintu rumwe la yani ntibisobanuye yuko hatari ufite hak ufite ukuri
numu islam igihe cyose bagomba guharanira gushakisha ahari haqi aharu kuri ni hehe kugira ngo makurikire abayislam hada huwa wajibuna iki nico kibanze kuri twebwe ni nacyo cyangombwa abayislam ntabwo buruko bamenye batavuze ikintu rumwe batakivuzeho rumwe umuyislam afite haqi ukuri ko kugenda ngo ngiyewe ndaturanya ndashaka imvugo igendanye n'amaranga mutima yanyu هذا ضلال الجنوب يبي ولهذا قال بعض العلماء بمهم من جبارو زبتي من تتبع رخص العلماء تزندق بروم مزاب اجي توسه ikintu bamubyiye ngo niba yumvisha uko bamenye batakivuzaho rumwe ukabona bari kugenda nashakisha ahari buze kumworohera eh nundi mumenye waba yaravuze imvugo ya igendanye n'amaranga mutima yanjye bari burikira ngo umuntu ngo uyu tazandaka birangira baye zindik yani munafiq أبو منافقي وقد يموت مرتدا عن دين الله هل بيجي يفر مرتدي والعياذ بالله أمون الدين اللي أزار الشينجرة كبشاك كبشاكي شايفين أننا مرانا موت ماي والله لا يرى بارك الله فيكم أم إسلام أقوم بكل كلا الدليل أينما وجده أهي وني هوس بغض النظر عن فلان وعلا أتيتا يكون روناكا ونروناكا ويبوزين اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم أظلم القرآن لا تبين ومكوريك إليك يعني ما أنزل إليكم من ربكم إبزاماً والدليل يعني مكوريك إلى الدليل بإسلام بارك الله فيكم وكذلك أيضا نانوني ومسلم مرجع ومدوغة وكيتوزة وزاجة السبع الله سبحانه وتعالى اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه جو السبع اللهم وقيلتي اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه ما ندعو سبيق وزاج تكويرك وكريم كوري كان بيجي ومزك كتكويرك وكدو كوري كرا حقي تكوي كوري كرا وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ما نيتي ترو كوري اتنيوما ما ندعو تكويرك تتشيوون نيتنيوما وارزقنا اجتنابه وندوه كتجيهن در كورينا كتيرينا هذا دعاء عظيم ini duiko metano islam amma naho umuntu gushakisha buniye hari umenyi wabara mvugiye bigenanye n'abaranga mutima yanje hadha dalalun ubwo no uyobe laysa kullu khilaf mu'tabar burja burukaba menye batavuze ikintu ho rumwe suko nta ufite ukuri muri bo uhari sivyo islam uko kuri niko tugomba gushaka bi idhnillahi tabaraka wa ta'ala tayyib مسألة يرتشرني أن خدمة المرأة زوجها نبجرتشرني نمو قريبا كرة كزيكم روغو إن مسألة كثرة الكلام فيها ويش مبانو باي غزو جبي تعلقني فأضلوا عباد الله ويش مبدوعاتي ويوبزاء برمجة الله تبارك وتعالى وانهدمت البيوت إن قلن ينشز رسينيوك كويرا إي فتوى ينتانوى نبعض المنتسبين إلى العلم نبعض مبانو بيبجير يوكو بفتح وهوري نبجى علم الشرعي والله كان يبالي كوري نبجو طيب ونفصل وطو يغتام رسوعا ربوهان جكري مسألة أولا برنا بري اتفق العلماء على أن خدمة المرأة زوجها أمر حسن أما من يبو سبحانه مفهيم ويمر نجيو كوريا umudamu ukorera akazi ko mu rugo umugabo burya ni ikintu cyiza tujaru alayhi azawja burya umudamu arabihemberwa Allah karabimushimira watushkaru alayhi burya umudamu arabishimirwa imbere ya Allah yakoreye akazi ko mu rugo umugabo watuhathu alayhi numudamu burya idini w'islam irabimushishikariza ibi abamenyi bose babyemeranyije yuko umudamu igihe cyose akoze akazi ko mu rugo agatekera umugabo akamuterera ipasi naam akamumesera akamwogereza inkweto n'ibindi ngo tushkaru alayhi watujaru ala hadha watuhathu alayhi umudamu arabihemberwa akanabishimirwa na Allah subhanahu wa ta'ala arabishishikarizwa n'idini w'islam lakin ariko hamwe n'ibyo byose ikhtalafu abamenyi bagize kutumvikana hal dhalika wajibun alayha ese ibyo ni itegeko ubundi umudamu kubikorera umugabo am annahu ghayru wajib cyangwa ntabwo ari itegeko yani ni itegeko umugore gutekera umugabo no kumumesera cyangwa ntabwo ari itegeko aha ngaha niho abamenyi batavuze rumwe tayib faqad dhahaba jam'un min al ulama
bamwe mu bamenyi babona yuko babona yuko taban min ba'd al-malikiyya bamwe mu bamenyi bari kuri madhhab ya imam maliki wa kathir min ash-shafi'iyya na benshi mu bamenyi bari kuri madhhab ya imam shafi'i wa kathir min al-hanabila na bandi bamenyi benshi bari kuri madhhab ya ahmad ibn hanbal babona yuko ila anna dhalika laysa wajiban 'alayha babona yuko ngo taritege ku mudamu gutekera umugabo no kumumisera فلا يجب على المرأة عندهم أن تخدم زوجها في طبخ. أبا بمن يبوا بابونا يوكو نتريتن يكمو دامو قتاكر مغارو ولا غسل تغسى كمو مثلا ولا تنظيف داري تغسى بكرو بنزلو كو وروبو ولا غير ذلك لمن يجب أن يجب بتريد أن يجب مريب دابين مدام وسانج بيزبي يوكو أكورا مروب أبا بمن يبوا بابونا يوكو نتريتن. طيب وعمدتهم في هذا القول يعني دليلهم في هذا القول دليل يا وكريم بغني يهب اسنا قالوا بارب الزواج إن عقد النكاح لا يتضمن ذلك وإيو أبان وجهكو نندوا نهام قوة بابين ممسيزنا نندوا كو أزاقو تيكرا تاكنا نكروب أروبو تاكنا سنقو تيكرا إبجابور جا نكاح إتوار إيزي سيجاب اسنا نيجي زمون فيوكم مبغيري ذا نكاح hagomba kuza mu conditions ivuga yuko mudama zateka cyangwa zamesa harugo mwigeze mu byumvamo la qalu baramuze bati ngo dalili yabo bafite nuko anna aqda nikahi yuko ikitwa indoa la yatadammanu dhalika ngo nabwo hinjiramo ikitwa ngo mugora zateka ngazamesa ngazakoropa inzu la ibyo ndo nako twigeze tubibona mu byerekeranye na madha na shurutu za nikahi na dhabi ndi bisawa kujira munikahi yitwe ko ibaye shar'an mudiru islam qalu barabuzi bati inna aqda nikahi inma huwa ala al-istimta' ala madha al-istimta' bo barabuzi bati indowa igiye kuba burya icyo abantu baba basezeranye nuko zishimishanya ho kimuwili sibyo islam no kubona naho ituze nuko twabibona al-istimta' ikitwa mu buri wese kwishimisha ku wundi bitagira imbago buryo nicyo abantu baba basezeranye iyo bavuze ngo nika dasobanu se islam umwazi yimisha zishimisha ku wundi n'undi yishimisha ku wundi ngubwo rero la yatadammanu alkhidma nikahi nabwo hinjiramo yuko umudamu aza gukorera akazi ko mu rugo hadihi umdatu adillatihim iyi niyo dalili bafite bano bamenye ngo dalili bafite ni iyi islam ngo nuko mu mategeko ya nikahi ngo nabwo muri shurutu za nikahi muri conditions za nikahi no mu nkingi zigize nikahi ngo nabwo harimo yuko umugore ndaza gukorera ngo nta nubwo bijya bivugwamo ngubwo rero icyo abantu baba basezeranye ni ukuzishimishanyaho bya mu kimuwili by'umubiri n'ibindi nk'ibyo ngibyo ntabwo hinjira no kuzateka no kuzacana imbabura no kuzakoropa n'ibindi nk'ibyo ngibyo iyi ngo niyo dalili yabo bafite هذا القول الأول إن ينفقوا يا أمير وهذا قول باطل إن ينفقوا نهام بارا بفتة أبدا إن ينفقوا نهام بارا بفتة نيبا من نكوي ونميزا نها دليل قوي نها دليل فتة بارا بفتة كواشنجرا وكوري ينفقوا يا وذهب جمع من العلماء أبان دي بمن يبج وما ونيوكو طبعا منهم الحنفية حرموا أبريكو المذيب يا أبو حنيفة وكثير من المالكية نبان دي بمن يبيتش وركل ماذي يبيا إمام مالك وبعض الشافعية نبان دي بمن يبيتش وركل ماذي يبيا إمام شافعي وبعض الحنابلة نبان دي بمن يبيتش وركل ماذي يبيا أحمد بن حنبل بابا ونيوكو إلى أن هذا واجب عليها بابا ونيوكو أريتجيكو من غومغا كمدامو بكوريرا أكازيكو مروبو ومغابو كالطبخي هكو متيشرا وماذا غسل الملابس نكم مسرينيندا نغتونغانيو رغو ركاجيري سوكو غوكوروبا ايبيو بابونا يوكو اري واجب عليها اري مومغا كومودامو كوبيكوريرا اومغاو مورغو فواجب على المراه نينغومغا كومودامو ان تخدم زوجها غوكوريرا كازيكو مورغو اومغاو وي طيب وما دليلهم دليل ابرو مني بافيتني هيه عمده قولهم هذا icyo bashingiyeho mu kuvuga iyi mvugo ni dalili zigera muri eshanu dalili zigera muri zingahe eshanu nasiriduha sardan tugiye kuzerekana biidhnillahi tabaraka wa ta'ala tabana ikhwan
impamvu imasala yani tugomba kuyisobanura nuko ba'dul jahala bamwe mu badasobanukiwe izi masaili b'islam mina du'at mubita kana bavuga mutumwa basenye ingo nyinshi kubera gutangiza ifatawa adhalla zidasobanutse zitarimo no gushaka ukuri ahubwo bagashingira ku mpusha runaka ndasobanutse sana aho kugira ngo bibande ku gushaka haki na dali ahubwo bakihutira kugira ngo bashimishe abagore babone n'abafana babakurikira ku macano yabo eh ngo turebe hatari ngo ninge ngo umumenye nuriya bashaka ibintu nk'ibi bituma ngo abagore babakuna bavuge ati shehe nuri ndasobanutse sana فهذا والله انها لخز انه لخز ايوه دابا زكوري نوبسوزغريكا كويسي مثلا umuntu aho kugira ngo ashakishe haki akurikire dalil agashakisha bya bindi kugira ngo ashimishe abafana be ngo batazamucikaho bamufane niba ari igihumbi bamuhaga niba zagihagarika na'udhu billahi min al-khudlan aba turinde gusuzugurika bigeza ngaho isna الدليل الأول دليل يعني برا من يبغون يكرر تجيك مدام وقول ركزكم ربو مغامو هكم تكيراتكم مسيران يبي نجيب دليل يعني برا فيتي أن هذا هو المعمور به في زمن النبي صلى الله عليه وسلم أن هذا هو المعمور به في زمن النبي صلى الله عليه وسلم دليل يعني برا فيتي نقول إسلام كجيتشن ويمان محمد صلى الله عليه وسلم موبيز وي نبدام وكبر الصحابة كذي bizwi yuko bajyaga bakorera akazi ko mu rugo abadamu ba abagabo ba bizwi ko kuva ku bwa rasul sallallahu alaihi wasallam abagore b'abasahaba akazi nibo batekaga nibo bafuriraga abagabo babo imyenda nibo bamenyaga gahunda z'urugo mu gukubura no mu kugira ngo mu rugo hase neza no gusasa uburiri that's what says islam bizwi yuko fi zamani nabi sallallahu alaihi wasallam mu gihe cya rasul birazwi yuko anna almar'ata kanat takhdumu zawjaha bizwi ko abadamu nibo bakoreraga akazi ko mu rugo abagabo walam yunqal ghayra hadha an an-nisa fi zaman an-nabi sallallahu alaihi wasallam ntabwo twigeze tugezwaho hadisi nimwe cyangwa se ntabwo twigeze tugerwaho n'inkuru n'imigaragaza yuko abagabo kugiye cya rasul bikoreraga akazi ko mu rugo ko bitari itegeko ku badamu yuko babatekera bona bamesera iyo dalili ntayi hari mu islam ودليل على هذا أو نطلب دليل دفته نحديث ما جاء عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه حديث علي بن أبي طالب رضي الله عنه يرتبين أن فاطمة رضي الله عنها أتت النبي صلى الله عليه وسلم تسأله خادما أمون سمي ويفاطمة أكبر مقوم قوين إمام محمد صلى الله عليه وسلم يجز كوزا كواسي أريو رسول صلى الله عليه وسلم تسأله خادما أجلكم مستغيكم مشاكرة ومكوز يوم رغو فقال رسول رنجة أبقر عائشة أبقر فاطمة رمو جرمو ألا أخبرك ما هو خير لك من خادم يوم فاطمة مكوز يوم رغو نبزوكو كبرا شاكم مكوز يوم رغو اسم مشاكرة عفوا اسم مرانجرة إشين هو أقرى إجي ورمكو جي كوزي تكابا تشيزا كوري ويكوري نزكو أزنو مكوز يوم رغو yani mubwire ikintu wakora igiye waramukugikoze bigatuma Allah guha imbaraga zigushoboza kwikorera imirimo yo mu rugo utarinze wazana umukozi ngo tusabbihina Allah inda manamiki 33 ngo nuzajura mugiye kuryama uje uvuga subhanallah inshuro 33 wa tahmidina Allah 33 wa tahmidina Allah 33 ngo nanone uje uvuga ngo alhamdulillah inshuro mirongo itatu n'eshatu watukabbirina Allah 34 ngo ndetse ujye unavuga ngo Allahu akbar inshuro mirongo itatu n'enye rasul arambwiye ngo igihe cyose ugiye uri ku buriri bwawe tahmidi tusabbihina Allah 33 jya uvuga subhanallah inshuro mirongo itatu n'eshatu unavuge ngo alhamdulillah inshuro mirongo itatu n'eshatu watukabbirina Allah 33 وفجأة الله أكبر إنشره مروم تتنشته وقال علي رضي الله عنه علي رضي الله عنه يرفز فما تركتها بعد وعائشة نكو فاطمة قلنا أبو إيجز أريك كفوقة يا مقام كفر رسول يا مغيرة صلى الله عليه وسلم إني دليل كوريك أنا قال العلماء
abamenye baravuze bati uyu Fatima birikwerekana yuko kana takhdumu binafsiha niwe wikoreraga kazi ko mu rugo sibyo baislam uko yaje kwa rasul aje gusaba ngo bamuhe umukozi ajye amufasha mu mirimo yo mu rugo iri dari rikwerekana ngo ubwo bivuze ngo Fatima niwe wikoreraga akazi ko mu rugo guteka guha yani gukubura inzu kwita ku mugabo ubwo bigaragaje umuntu we bikoraga sibyo baislam wahiya sharifa kandi umunudamu umunyacyubahiro wa kaifa la nikuta tabumu cyo bahiro kandi ari umukobwa wande wa rasul sallallahu alaihi wa sallama fa ja'at tas'alu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam khadiman urumba yajuje gusaba umukozi fadallaha ala ma huwa khairun laha min khadimin rasul amwerekeza ku kintu kiza yakora cyaruta ukuzana umukozi wa abqaha ala khidmati zawjiha ngo rasul yakomeje kumurekera kugukomeza gukora akazi ko mu rugo dokorera umugabo sibyo cyane rasul nabwo yiriza abwira ali ngamubwira ati ya ali yewe ali kwanza urimo uravunisha umukobwa wawe mu bintu bitari inshingano kuri we mushakira umukozi niba utabishoboye na kazi kawe rasul arwo ko yamubwiye cyane rasul sallallahu alaihi wasallam abqaha ala khidmati zawjiha rasul yaramuretse aramubwira ati genda ukomeze wihangane ukomeze gukorera akazi ko mu rugo umugabo wawe gusa icyo nakurangira gusingiza Imana igihe ugeze ku buriri bizajya bituma Allah guha imbaraga zigufasha gukomeza gukora ka kazi gasobanutse cyane iyi ni dalili ikwerekana ngo na Fatima na ubwo yikoreraga akazi ko mu rugo gakorera umugabo wa fi riwaya mu yindi riwaya taban kadhalika aidan mu yindi riwaya babani w'islam jaa an asma bint abi bakr radiyallahu anha Zaje muyindi hadisi yumudamu bita Asma binti Abi Bakr Abu Bakr Siddiq harafte mukobwa bita le Asma uyu abu uyu mudamu Asma binti Abi Bakr qalat ya rabu zibu tazawwajani az-Zubayr yani Zubayr ibn al-Awwam ngonari mfite umugabo wanshatse witwa Zubayr wa ma lahu fil ardi min malin uyu Zubayr nta mutungo yarafite uhamba yari yari umugabo uraho ngaho udafite imitungo ifatika wala mamluki uretse no kubona n'umutungo yarafite nta murima yagiraga na matungo yari yoroye na menshi barakallahu fikum wala mamluki nguretse no kuba nta mitungo yarafite yewe nta n'umurima nta n'umucakara yarafite kera murabizi b'islam yuwo bagafite umucakara aramugurisha akamungukamo ubucakara bugihari wala shay'in ghayri nadihin wa ghayri farasi muna n'ikindi kintu yaratunze uretse madha ingamiya yarafite ndetse ni farasi imwe nibyo yaratunze gusa mufakuntu a'rifu farasa wa astaqil ma'a wa aghrizu gharba wa a'jul uyu asmar maratubwira ngo njyewe ikintu nakoraga mu rugo ngo ni njyewe wajyaga kuvomera amazi y'ayo matungo y'izo farasi ndetse n'iki niyo ngamiya riha ngo ni njyewe wajyaga kuvoma ni nanjye wajyaga kwahira urumva Islam ni nanjye wajyaga gushaka amazi ziranywa wa aghrizu gharba ni nanjye wajyaga gute wafataga uruhu nkarufuma nkarudoda kugira ngo ruvemo akajerekani nzale njya kuvomeshamo amazi kera bavomeraga hari impu bakoraga zimeze nk'akajerekani nizo bajyaga kuvomeramo ngo ni nanjye wakoraga ku kajerekani mu ruhu nk'akadoda kugira ngo njye njya kuvomera iki njye kujya kuvoma amazi nzale mu rugo byo gukoresha ndetse nayo ayo mafarasi ari buze kunywa wa ajun ngo ni nanjye wagera gute wasaga ingano kugira ngo haboneke agafu ko gukoramo umugati wo kurya yasobanutse Islam hari byo bita urusyo kera ariko bafataga amabuye aya mamashini atarabaho ni ibyo bita ingasire na namwe mukira rwanda bavuga iki nukoma urusyo ujye ukoma n'ingasire na uyu Asma aratubwira ngo ni nanjye wakoreshaga urusyo n'ingasire maza mu gusya agafu turi buze kugira ngo haboneke ibyo turi buze kurya mu rugo yasobanutse Islam iyi ni imirimo ari kuvuga ngo ninde wabikoraga ni we nk'umudamu
ولم أكن أحسن أن أخبز أو كما قال ngariko nyewe nose nakora gifu ariko nabo nanze gukora bugati nabo nanze guteka imigati cyangwa se nabo nanze gukora agatsima ko kurya wakana yakhbiz jaratu li min al-ansah ngaba abadamu bi Madina muri bo bajaga bamfasha bagateka bakanyoherereza imigati cyangwa se agafukanje nkakaba bakankorera imigati kuko bari babizinye nabo nari mbizi wakunna niswata sidqin bukani ngo bara abadamu kabisa binyanga mugayo banyakuri bajaga bamfasha wa kuntu anqulu nawa min ardi zubayr allati aqta'ahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ra'si nguretse nibyo ngo ni nanje wajaga mu murima wa zubayr zubayr yarafite umurima yigeze guhabwa na rasul sallallahu alaihi wasallam uwo murima ngo abamenyi baravuze kare nandi gusoma nijoro ndi gutegura hadith nasanze kuva kwa Asma ajya muri uwo murima ni birometero bine yakoraga ubwo rugendo rwari birometero bingahe bine ni birometero byinshi wa Islam ngo yabaga agiye gushaka annawa imbuto zitende ngakaza zikoreye ala rasiha ku mutwe we kumwe abadamu bajya mu soko guhaha akikorera hehe ku mutwe agaseke karimo ibyo vuye guhaha cyangwa se akazigo agafuka akikorera ku mutwe ngo na Asma n'abasohaba nibo bajyaga guhaha bakikorera ku mutwe ibyo bavuye guhaha umudamu ariko ari kuvuga w'Isilamu ngo faji'tu yawman ngo umunsi umwe nari mvuye muri uwo murima gushakisha imbuto zitende ngo ndaza nzikoreye ku mutwe ngo wanawa ala rasi ngo nari nikoreye izo mbuto ku mutwe falaqitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam ngo murane n'umwe y'Imana mu nzira nikoreye agafuka karimo imbuto hehe mu mutwe mvuye mu murima wa ma'ahu nafarun min al-ansar ngo murane n'umwe y'Imana iri kumwe n'abasahaba bi Madina fada'ani ngo rasul ranje ramhamagara rasul rambonye ramenya arampamagara thumma qala aranje aravuga ngo inde rasul sallallahu alayhi wasallam ngo akh yani idabati liwaqifa cyangwa se liwaqifa rasul ranjije avuga amagambo yo guhagaritsa yani inyi ikigenderwaho yari ariho yani rasul yahuye na Asma rasul yicaye hejuru y'ingamiya ahuye nawe arangije ayibwira amagambo hari ukuntu ingamiya bayikubita cyangwa se abashumba barabihe hari ukuntu itungura ibwira ati hush kugira ngo ihagarare n'urugero ntanze na rasul nawe yavuze ngo ahagarikisha iki ikigenderwaho ki qalat Asma aratubwira ngo liyahmilani khalfahu ngo rasulu yahise aparika ikigenderwaho cye ngo kugira ngo antware ngende mwicaye inyuma yani rasulu yabonye umuruho n'uburyo uyu mudamu yikoreye imbuto ku mutwe we agenda n'amaguru ibirometero nka bindi bingana kuri rasulu ko yari umunyempuhwe sallallahu alayhi wa sallam arangije ahagarika itungo rye kugira ngo abwire Asma yurire basa mugeze mu rugo areke kuvunika sibyo Islam ngo fastahyaitu an asira ma'a rijal ngo nagize isoni zo kumva ngo rasul arantwaye kandi yari kumwe n'abasahaba ngo ngende mu bagabo n'umugore Allahu akbar ngo yagize iki bamuhaye rifti aranze kubera iki abonye rasul ari kumwe n'abagabo kandi rasul aramubwiye ati icara mutware mugeze imbere aho ugiye mufastahyaitu an asira ma'a rijal ngo ngire isoni zo kwiyumvisha ko umugore uri mu bagabo bangahe ngo nagize isoni fa ngo wadhakartu zubayra wa ghiratahu ngo mpita nibuka uburyo zubayri ari umugabo ufuha zubayri ari umugabo ufuhira umugore we ku rwego rwo hejuru ngo nagize isoni nanga iyo lift mpitana nibuka ndamutse nene iyo lift ubundi zubayra akabimenya n'uburyo afuha nabishobanura gute ngo wakana aghyara an-nas zubayr ngo yarafuhaga kurenza abantu bose yafuhiraga umugore we ngo fa'arafa rasulullah sallallahu alayhi wasallam anni qad istahaytu ngo rasul arandeba ahita amenya sinyali amenya ko nagize isoni ko nashobora kubyemera kugendana nawe fa madha ngo rasul aranje arandeka arikomereza hamwe n'abasahaba be fajitu zubayr ngo ndanjije ndaza ngenzi wanjye ku mugabo wanjye Zubayr maze kumubona fakultu
nanje ndamubwira nti laqiyani rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala ra'si nawa nguna nguyere numwe imana muhammad sallallahu alaihi wasallam munzira nikoreye imbuto zitende wa ma'ahu nafarun min ashabihi ngukane na huyo nawe ari kumwe nitsinda ry'abasahaba bake bari bari kumwe ngofa anaha li arkaba ngaranije aparika ikigenderwaho cye arambira ngo nurire amerifti anyihutishe fastahyaitu minhu ngunjirisoni wa araftu ghiratuka mitanani ukayukufuha kubi uramutse ubimenye ko byitangenekera neza faqala zubair ranje aravuga ati ye nuko byagenze ye zubair aravuga ati wallahi la hamluka nawa kana ashad alayya min rukubika ma'ahu wallahi ubwo siyo wemera basi rasula akagutwara wewe ndakugufuha kwanjye kuba gake nge icyambere nari mufitiye yani ugufuha kwambere nge mfite kuri wowe ni kuriye bari bikoreye agafuka k'imbuto azitende uri mu muhanda uri kugenda abagabo bari kukubona biriya nibyo byari bindayishinga kurenza uko rasula yagutwara uko rasula umwizerwa basi afaza wari kwemera rasula akagutwara kuko afazari gufuwa kwanjye byari kuba gakeya uko rasura umwizere ama kuza n'amaguru ugenda mu nzira bamwe kubona uburyo wikoreye agafuka ibyo nibyo bikomeye kuri njyewe kurenza n'ibindi kubera ukuntu abagabo baba bakureba ariko rasura basa guhaye ikarita ifite kwihutisha abagabo ntibakurebe nibyo byiza fazari bari kwemera fashahid yani uyu asma binti abi bakr radiyallahu anhu yaravuze ngo hatta arsala ilayya abu bakr bi khadimin ngo nakomeje kurangwa no kuba ndi umudamu ukora akazi ko mu rugo ninjye wahahaga nkateka nkajya kukuvomera amazi itungo amatungo ari buze kunywa ngiyo mirimo nakomeje kurangwa nayo mu rugo rwanjye n'umugabo wanjye bita Zubairi ngo hatta arsala ilayya abu bakr bi khadimin ngo kugeza ubwo papa abu bakari yaje kumenya akazi nkora ko mu rugo anyoherereza umukozi uzajya umfasha takfini siyasa alfaras mwanyo yereje umukozi uzajya umfasha kwita kuri ya farasi byasobanutse ngo faka annama a'taqani ngo papa kimara kunyereza umukozi ngo naramushimye cyane byameze nkaho ambohoye kugerekeranye no kwahira no kuvomera amafarasi byasobanutse islam qala alulama abamenyi baravuze bati fa hadhihi asma ngo uyu ni asma umukobwa wa Abubakar كانت تخدم زوجها مع شرفها حمين تشوبا يروتشي رافتي مدام غاريكو يقرق يمرمو يوم روغو يغوتيكا نوغو فاشو مغاو يمرمو يوم روغو فهذا هو العمل المطرد في زمن النبي صلى الله عليه وسلم والله ابن بدر يزغيكو بدامو كجا رسول الله صلى الله عليه وسلم بيزغيكو ابدامو اللي هو قرق كازيكو مروغو باغاتيكا باكامينا يسوكو يوم ونزو نبي نغيدو نغيدو وكانا ميسرا ابغابو فمن اين جئتو yemwe bantu muvuga ngo ntabwo byemewe umudamu gutekera umugabo mubivana he ese mubivana mu idini cyangwa mufite ahandi hanyu mubivana iyi ni dalili yanjye dalili sani dalili ya kabiri abamenyi batanze igaragaza ko umudamu ari itegeko gukorera umugabo akazi ko mu rugo bazanye aya yo muri korani igira iti walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf ngo burya umudamu nawe madha akwiye gukorerwa nk'ibyo abagabo bakorerwa ariko bil ma'ruf muri bya bindi bizwi yuko byongera urukundo n'umunezero mu rugo wala shakka anna al'urf as-sawi jarin fi mukhtalaf al-azman wal buldan nta gushidikanya yuko mu mico y'ahantu hose ku isi nuko bizwi yuko anna al-mar'a takhdumu zawjaha bizwi neza yuko buryo umudamu ni gukorera umugabo akazi ko mu rugo siko bizwi b'islam kuva kera na kare n'ahantu hose no mu mico y'abantu bose bizwi yuko umudamu ni wuteka sibyo bese nama niwe umesera umugabo niwe wita ku mugabo ibi birafa fayajibu alayha an takhduma zawjaha ubwo rero nitegeko umudamu kumenya uburyo agomba kwita ku mugabo we muri ya mirimo umugabo akorerwa mu rugo wal amru thalith dalili ya gatatu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam kana ya'muru zawjatihi wa yastakhdimu zawjatihi dalili ya gatatu igaragaza ko umudamu ari gukora akazi ko mu rugo nuko rasul sallallahu alayhi wasallam nawe ubwe yajyaga akoresha imirimo abadamu be bo mu rugo akabakoresha kama jaa fi hadithi aisha jaje muri hadithi ya aisha radiyallahu anha rasul yajyaga kubwira aisha aramubwira ati ya aisha yewe aisha nawilini al khumra
yewe Aisha injira mu musigiti ugende unzanire kare ya gasara rasulu yajya gatuma abadamu akabakoresha umwe mu mirimo rasulu yajya kumbwira ati nkorera ibi mesera uyu mwenda yewe Aisha yewe Aisha jya kwa runa kukumbera ikintu kinzanire sibyo abayisilamu rasulu yajya yatumaga Aisha akavuga ati genda unzanire kiriya kintu ihuta ibi byose ni imirimo yo mu rugo ba Aisha bakoraga وتغسل عائشة رضي الله عن عائشة رضي الله عنها رأسه ورسنيجو هل يا رسول الله زنه متكوي أكبر عائشة يا عائشة نهرب جم متكوي نهرب جم متكوي سامو كورش يا بسنا يوسي مريم هل يا رسول الله بيرجع عائشة كوريبي كان جسر مننا كم بيرتي يا عائشة غينو ومفرير ممتكوي ومساتي وكورنا رسول يوسي مريم يا بسنا ولو لم يكن ذلك واجبا على الزوجات يوم اذا كوا ومدام اتمر وكره كازي كو مروغو تيمتو متريمو تكو مروغو لما فعله ذلك النبي صلى الله عليه وسلم بدون اذنهن رسول الله ابغو يكو زاجا بيكورا مبا اوريتسي كو يكو زاجا بيكورا بانجي يا صلى الله عليه وسلم سيدنا ariko rasul ratagekaga kukubwira ati kora ibi yewe Aisha teka yewe Aisha ngwino nkwereka kazi nkorera iyo bize kuba tari tegeko bayisilam rasuna bari kuzaje tete kwa damu kugira imwe mu mirimo babukore yari kuzaje babwira ngo eba nanyemerera mukankorera ibi sije we sna ariko rasuna burenganzira sabaga ntabwo yabanza kwiyanzuza fadalla zalika ala wujubi an takhdama al mar'atu zawjaha ibi rero biri kwerekana yuko ari tegeko umudamu kugira imwe mu mirimo yo mu rugo akorera umugabo wadalilu rabi' dalil yakari we sna لما تقدم من وجوب طاعة المرأة لزوجها ني حديث كواغرا غاجي مبيه بياشي زي غرا غزا يوكاري تيجي كومدامو كومبيرو موغابو نو كوموباها فاذا امرها زوجها بخدمته ومغابو نا تيجي كومغوري كومكورا سيرفيس روناكا فانه يجب عليها ان تطيعه ومغوري اتيجي تشوي كومبيرو موغابو اكاكو اغاكو مكورا يو سيرفيس ومغابو نا كوبيرا غو نيتشرا ناشونجي umugore yajibu alaiha ni itegeko kuri we kuhitaje mu gikona gatekira umugabo akarya umugabo nakubwira ati mesera aya masogisi ndakenera mukanya cyangwa se mesera ingofero cyangwa se mesera irakanzu ejo niyo nzaga gusara umudamu ni wajibu alaiha ni ngombwa kwihutira kumvira umugabo mu gushyira mu bikorwa ibyo umugabo amubwiye akamumesera byasohora tsina nkuko twabonye hadithi zitegeka umugore kubaha umugabo الدليل الخامس دليل يغتان ويسلام لما ذكره الإمام الألباني نما قام ميزا كان إمام ناصر الدين الألباني يفوزي ويمربيزين ممينكم كان وحديثي ويشكين يشان ويسلام قال يا رب زيبه الاستمتاع حاصل للمرأة أيضا بزوجها فهما متساويان نقول يا مقولك لمسألة منذ بحانة بوي ممين يا رب زيبه iyo abantu bakoze indowa nta kabuza bazishimishanyaho by'umubiri sibyo bisina umugore azishimisha ku mugabo n'umugabo yishimisha ku rugo ku mugore ibi ngo byombi barabinganya muri byo ariko ngo nuri wa minal ma'lum ngo mubizwi anna Allah tabaraka ta'ala qad awjaba 'ala az-zawji shay'an akhara li zawjatihi ala wa huwa nafaqatuha wa kiswatuha wa maskanuha ngariko mu dini ntabwo umugabo bigarukira kukwishimisha ku mugore gusa oya hari ibindi idini byategetse umugabo agomba kubahiriza ku mugore nko kumuhahira sibyo bisilamu no kumwambika no kumutuza simubizi ko ari inshingano z'umugabo yani kwishimisha nawe kimuwiri byombi barabyinganya ariko umugabo hari ibindi bintu biri ku ruhande Allah yamutegetse agomba kubahiriza ku mudamu we eh harimo kumwambika kumutuza no kumugaburira ngubwo rero kuko idini w'Isilamu ni idini ikoresha ubutabera mu bintu byose niba icyo bahuriyeho bakinganya aricyo cyo kwishimishanyaho ariko twareba ku rundi ruhande tukabona umugabo we hari akandi kantu kiyongeraho ategetswe gukorera umudamu harimo kumuhahira no kumutuza no kumwambika ubwo ngo bisobanuye ngo fal adlu yaqtadi an yajiba alayha muqabilu dhalika shay'un akhar ngo rero dukoresheje ubutabera ubwo birasaba ngo n'umudamu nawe abafite akandi kantu kari ku ruhande agomba gukorera umugabo katari muri bya bindi bahuriyeho byo kwishimisha nyabo sinyo sna murubukuno yavuze Alban umugabo katubira mu masana muyo
umugabo n'umugore bombi bahuriye baranganya kukitwa kwishimishanya ku mubiri. Umugore yashatse kwishimishanya ku mubiri w'umugabo arabyemerewe n'umugabo nawe nuko nguko sibyo Islam. Ibi byo barabinganya. Ariko nitureba mu dini uzasanga umugabo hari ibindi byiyongeraho by'inshingano afite umugore batategetswe. Bihe guhaha, kumwambika no kumutuza. Ibyo se murabizi ko bireba umugabo. Tayib. Ubwo rero nguko idini w'Islam igihe cyose mubizi. Igihe cyose idini w'Islam ikoresha ubutabera. Ubwo bisobanuye ngo n'umugore nawe agomba kugera kandi kano kiyongeraho bitari ukwishimisha ku mubiri gusa. Nk'inshingano zindi ziri ku ruhande nk'uko n'umugabo afite izindi nshingano ziri ku ruhande zo guhaha n'ibindi. Izo nshingano ni zihe umudamu nawe yiyongeraho? Ni khidmatu zawj. Nawe ni ugukorera akazi ko mu rugo umugabo. Byasobanutse Islam. Albani ni ko yavuze rahimahullah wa ma huwa illa khidmatuha li zawjiha. Gukora akazi ko mu rugo umugabo burya kandi ko kiyongera ku mudamu nk'uko n'umugabo nawe abarebwa no guhaha no kumwambika umugore no kumutunga. Byasobanutse Islam. Ubu hata al-aqlu n'ubwenge burabyumva. Ubu umugabo azazinduka mu gitondo saa 12 agiye gushaka riziki atahe saa 3 z'ijoro aze yimesere anateka ajya mu gikoni ari guteka anasasa uburiri anakoropiza. Ubwenge buri kubyakira Abayisilamu na ndasobanutse Islam. Ibi biri kwerekana yuko ni ngombwa umudamu kuba ariwe iyi mirimo ugomba kuyikora. Ntabwo umugabo yataha avuye gushakisha riziki n'ibigutunga n'abana ngo anagere mu rugo ngo abe ari gukoropa inzu aba ari nawe uhita utangira guprepara uburyo yatekera abana nawe akarya, aba ari nawe utangira kureba uburyo wajya kuvoma kugira ngo yoge. La abadan abadan. Byasobanutse Islam. Fatabayana min haza. Ubwo rero dushingiye kuri ibi ngibi Islam. Fa mudushingiye kuri ibi nuko gukorera gukora akazi ko mu rugo ku mudamu harimo guteka no kugira no gukoropa ibi ngibi ni itegeko, ntabwo ari ubushake bw'umudamu. Yari kubikorera umugabo ni itegeko shar'an mu dini w'Islamu dushingiye kuri zidere bitwatanze Islam. Walihada qala an-Nasiru din al-Albani rahimahullah. Albani ni no mpamvu yavuze ngo lam najid lil qa'ilina bi'adami al-wujub dalilan salihan. Allahu akbar. Albani yaravuze ngo dushingiye kuri izi dalili zose ngo nta dalili n'imwe ifatika igaragara muri idini w'Islam igaragaza yuko atari itegeko umudamu gukora akazi ko mu rugo agakorera umugabo. Nta n'imwe. Bari aba mbere bavuze ngo iki ngo numvise ko nta dalili n'imwe batanze uretse umwe wo kuanaliza gukora analize iriya dalili yabo ntabwo ari dalili wazana imbere y'izi dalili tugaragaje, sibyo Abayisilamu? Izi dalili eshanu twerekanye ntabwo iriya mvugo yabo bamenyi ba mbere ntabwo imvugo yabo wayihagarika imbere y'izi dalili abadan. Niyo mpamvu Albani avuze ngo iki ngo lam najid lil qa'ilina bi'adami al-wujubi dalilan salihan, ngo nta dalili ifatika twigeze tubona yabara abamenyi bavuga yuko ngo ntabwo ari itegeko umudamu gukorera akazi ko mu rugo umugabo, nta dalili ifatika bigeze batanga ku buryo twayihagarika imbere y'izi dalili. Byasobanutse Islam. Ubwo bisobanuye ngo iki? Bisobanuye ko umugore niwe ushinzwe imirimo yo mu rugo kwita ku mugabo. Fa yani qala Sheikh Islam ibn Taymiyyah rahimahullah. Sheikh Islam ibn Taymiyyah rahimahullah yaravuze ngo inna zawja sayyidu zawj, burya umugabo niwe mutware w'urugo nkuko Allah yabyerekanye muri Qur'an. Thumma istadalla biqawli Allah ta'ala, atanga dalil Allah yaravuze ngo wa alfa ya sayyidaha lada albab, murabizi wa mugore washatse gufata Yusuf ku ngufu, Yusuf akirukana ura mugore amirukanse inyuma, Yusuf ayiruka agenda mukurura amakanzu inyuma, bafunguye urugi bageze ku rugi rwa nyuma wa alfa ya sayyidaha lada albab, ura mugore ahita akubitana n'umugabo we ahagaze ku muryango arimo arareba uburyo ari kwirukanga inyuma y'akana k'agahungu. Allah yise uriya mugabo uyu mugore Allah yamwise ngo iki sayyidaha, ngo ni bosi we shebuje. Allah yise umugabo muri Qur'an ngo ni sayyid, niwe boss, niwe shebuje, si byo Islam? Babita shebuje sobuje ha shobuje. Tayib, umugabo Allah muri Qur'an yamwise ngo ni sayyid,
kandi mubizwi nuko bosi yatanze itegeko rirubahirizwa sibyo mu Islam Allah yise muri Quran ko umugabo ni bosi w'umugore byasobanutse ubwo bivuze ngo umudamu agomba gukorera service bo bosi we ari wende umugabo byasobanutse mu Islam iyi ni istinbatu qawi iyi ni mvugo ifite ikomeye cyane Ibn Taymiyyah rahimahullah ari gushimangira imasala nawe yazanye kugira ngo akwereke ko umugore mukuri yukwiye gutekera umugabo akamumesera imyambaro akamutunganyiriza urugo akarugiriramo amasuku ibyo bireba umugore wujuban nk'itegeko ntabwo ari ubushake bwe abamenyi bavuze ngo ntabwo ari itegeko qawluhum da'ifun imvugo yabo ntambara gifite nta nubwo wayihagarika imvugo yabo imbere y'izi dalili zikomeye cyane tumaze kugaragaza muri aka kanya wa bina'an ala hada ugoro dushingiye kuri Islam umugore mu byatuma urugo rwe rukomeza kugenda neza nuko akwiye kwita ku mirimo yo mu rugo y'umugabo akamenya ngo umugabo ataha ryari be namaze gutunganya ibyo kurya niwe ukwiye guteka sibyo Islam umugore niwe ushinzwe kumesa akamesera umugabo akamenya ngo urukweto rw'umugabo rwanduye ndaruhanagura cyangwa se ndazimesa akamenya ngo mu cyumba harashashe barakallahu fiku akamenya za gahunda zo mu rugo ibi ni itegeko ku mudamu wala mani' na nicyo bitwaye umudamu aramutse umugabo amugiriye kabisa ineza akamuzanira umukozi umufasha birego nta kibazo ariko ubusanzwe umugabo si we ushinzwe kuza ngo ateke ngo amese ngo anagire uti ibi hari bamwe nk'uko ni babyo bisina mwirinde du'atu dhalal abavuga butumwa bari kuyobya abantu kam min al buyut ingo zingahe zasenyutse kubera fatuwa nk'izi ngizi ngo umugore gusitegeka kuri gutekera umugabo ngo umugabo ajye abyikorera ni shehe ubivuze runaka ni bo ubivuze guhera uyu munsi nakuzongera gutekera umugabo subhanallah ugasanga ibuze asenyutse ingo nyinshi genda bibabyi niyo mpamvu ya ikhwan babani wa islam nimukomeza gukurikira abantu badafite ilmu badafite nabo bahuriye n'ibya ilmu bishakira abafana no kugira ngo abagore babakunde ngo ntibazabaveho ngo n'amahuriza yabo satadillun muzayuba nasalallahu salamata alafiya mujye mukurikira dalili n'igihe cyose mushatse ilmu muyifate kubizewe bitari ibyo du'atu dhalal wa du'atu alfitna abavuga ubutumwa ba fitna n'abavuga ubutumwa bari kuyobya abantu muri iyi minsi ni benshi wal iyadu billah mujye mukurikira haqi mushake dalili ibyo nibyo bizabafasha kumererwa neza fi hayatikum alyawmiya mu buzima bwanyu bwa buri munsi wala'allana naktafi bihadha alqadar katugarukira hanga tuzakomeza ubutaha wallahu ta'ala a'la wa a'lam wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh